Naho ubundi ab'amagambo ba Killaman bajyaga bavuga ngo nibo bonyine bafite abana. Niko sha Killaman, niko sha, niko we Masayi, uyu ni uwawe sha, uyu ni uwawe. Reba hano. Niko uri kubona uwo mbebe sha? Uri kumubona? Uri kumubona uyu muhungu? Uri kubona undi wabanje ariko utazi? Nta wundi, kuba tutabagaragaza si uko badaharisha iwana, ah. Regis, wihaye ibintu byo kubunyataka wagiye gutira abana, uri kubyumva? Ibintu byo gushaka umwana w'umuturanyi aho ngaho ukifotoreza ku bana, ahubwo ajye kurega mu rukiko. Tangiye kwitirira abana nk'ubu nka papa w'abo bana azinga ari guhahira abana be, kumva iri kubiyitirira sha. Po nk'abaye abagabo mugakura amaboko mu mifuka mugakora kugira ubashe kugira no gukora cyane. Gabanya ubunebwe ukore. Regis na Nyakso mwanyihaye rega. Wabonye bucura? Mubwire, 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 mubwire. Wabonye imfura? Reba ukuntu angana. Singiriya bag ajya no ku ishuri. Reba bag, mweke bag ajya no ku ishuri. Kuzana ibintu by'inoze toka weye hajya ubwo. Killaman wihaye Regis, nanjye umaze igihe waranyihaye. Ibintu byo kudushuka, turi mu nzira y'iterambere, turi gushaka gutera imbere, ugashaka ko twongeraho abana. Njye niba niriraga ipuro ya 2, ushaka ko nyigira iya 5. Ibyo bintu ntabwo, njye ngomba gukora ibintu ariko ndi tayari. Ikindi kandi, kuba abana bawe ugenda ukabagaragaza ntibivuze ko twe tutabafite. Kuba tutabagaragaza, Regis yakweretse abana be, njye ndabazi. Wari wagera kwa Regis? Wowe wari wahagera, ko buri gihe muhurira kuri set yaje gushootinga? Wari wagera iwe mu rugo ngo uvuge ngo abo bana sabe bari abana aba Regis? Reka guharabika abantu witwaje. Ikindi kandi, aya matiku uri kuzanamo abo bana, niyo mpamvu twe abana bacu tutari kubazana. Abana bawe wabaretse bakaryama. Reba nk'isaha bagejeje uri kubafatisha amavideo, abana batoya, eh? Wabaretse bakaryama ko baba bafite n'amashuri. Twe abana bacu baba baryamye, ntabwo tubazana mu mavideo mu majoro. Kirama, nakwemeraga nk'umuntu mukuru, ariko muragenda.